buragutanje imitsi ujya kuzana abipfushije abihoyereje abadafite umumara abadafite umutwe n'ikibuno wait Bara bakobwa uruza na muri uru rugo ndashaka kukubaza inzura yishyura Sejesi abakobwa gutwaye iki Barumwaye iki Ubu ntago ngiye ntago muye gusigara musuragura mu gitanda mutaguze Urikumva bisekeje Ikindi cyakabiri nkambanze nkubwire Nubwo uri mukuru wanje ntuzanza mureho ijosi Sinabafashe kare Kakiza kataranicara mukatanja kumvuga mumvuga muri ubwo buyobozi bwanyu. Izo nzoga mwahari zo mungurira. Zotisha mu kiryo. Nicyo cyamuzanye. Nicyo cyamuzanye. Ndagira ngo mumubwire ngo. Nimba udashoboye kwicara ngo ukore ibi bya bibiya wigucigatiye ibi byabajya mu ruhinja rwavutse nyuma y'iminsi itatu. Yesu zavenya ko gusenga ari yo ntwaro y'ubuzima. Bikumariye iki? Buragutanje imitsi. Ujya kuzana abipfushije, abihoyereje, abadafite umumara, abadafite umutwe n'ikibuno. Akosejesi. Wait. Akujya ko zibonica. Wikimara. Wikimara utazi kuba yavuga ati ngiye gushaka amafaranga. Dufatanye ubuzima tujyemo. Nutwo napfukiye rewe wifata kujya kuzana imbobo kazinga kazi nazana nawe zaturutse imyanda n'ibiki byose ukazana muri urugo nkawe. Cyakoze ujye ukizwa pe Imana igikubabarira. Wowe ukizijwe undushije iki? Umaze iki muri urugo? Nturya ruko nagiye. Nuba muri inzu ruko nayishyuye. Nawe ubwawe uracumbikiwe kugira ngo wumve ngo ndimo murumuna wange ndamugoye urage kuzana ni chakrafu zose uziza nangaga erege ibyo byose uvuga tubihabwa n'Imana kitabiguha se kandi warusenga kurarusenga manywa nijo ntararumera amatwi ko itarabiguha Imana se bizabuka mu juri zibigutereka ngo utimbara janga wamenye ubwenge gusa tujye tujya gushaka amafaranga nambara ubusanguko bwawe ko wikwije se winjije iki oya winjije iki ako basi wagenenye no kubaha imbuje kunsu ibyo reka tubyihora ahubwo mva ngufite inkuru cyaje ibyo reka tubyihora ndabizi n'undi wigize kimara mva ngubwize gusa ntarakubwiye icyo ngiye kukubwira ngaruka nsambara mukobwa yawe Wabiye gusana njya gusura. Umva huko. Nina na fitanga arumuna na fanga. Marabikubwira ariko n'ubu byumva ubutuvugana mfite umushandiko. Yegere ikize. Bise birakureye. Kwanze kubimenya nyine ubwibira kureye. Banze umve nyine aho ubwo witumva mvugana mba aho mutere. Umva wa kaza kujyana na ndiye kujya gushopinga. Tumukudusti
Ese umugi bacuruza ina. Bretse amafaranga nayanje ninge mba nayakoreye ninge mba nayatutubikaniye ugiye kuyaburanira wewe uzaho yavuye. Wabazukumbi. Ushaka kugura imyenda miremere se? Nyemera tubikanye n'umugi gushaka udusiye. Utwo tu. Ukava nawe muri ibintu by'ibiguti by'ibisha pe muri umwisilamu. Umva se ngire nyemera tuze kujyana mu mugi se. Kose kuri n'umutoni wa mara wa mwe wa umufasha kugura iki? Nise nubu fasha kuri birembe nise siko ufasha ushaka birega nabwo yewe umva wombe bikeze umva kandi n'imisatsi yawe ibozi cyangwa barape uburanze byo nyamwa tuvukana gye ntabwo nzi n'ahantu bavutse buriye uze tujyane mu mugi ndigura nayo ngurire nkweke imyenda myiza tujye gushaka amafaranga uri ku bugo ry'urimo imyenda nshaka ko mbabarire nta kibazo ndaguherekeza ni mugoroba nta basengesho Nini mungu? Kwa kambaza ni njene ni njene mwishu ndawa nina zibjuri mo utana mbujifu. Gusanyine ubitekeleze bintu nukuhiji. Siyo? Uwe mugurofa nubugori juri mawa budafite chumuna kabili. Sopo utrasubira kandi bintu by'ubwo. Baraba kukubwa waza nina agombazi. Hanu wana mibia wabaza. Nyaku ni mikosho ya wasemba nye cheneji. Uje wita kurugo.
Urazana abantu kwiyabuga cyangwa ukazana abandi anga bakubwira ko ari mu kigo cy'imfubyi Siko njye ngo barakubwe ibyo wagira ngo tufitane uruganda rwabyo Nta kazugira Nta kintu kimwe wimariye urazana abantu umunsi ku wundi Eh Nzi ikintu utekereza muri wowe Nimba ari njye mukuru nimba ari we mukuru sinzi umukuru muri twe Umunyungara nkawe nta nubwo ushobora gutekereza Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.